kuri duke twanjye nyagasana ari kuma walahi pa hitani pokamera nkavuga ati mana shimo ibyumve kuyishimi inabyumve man nje nyambira abantu kuiteka yambiye yuko ngo uri umukozi wanjye nishimira kandi niwe wagwa ntago uzigera urambarara kandi niwe warambarara uzabyiswa namaboko yanjye bro kuko njyewe nizeru witeka kandi do amfite gutya umudivantiste ariko umunda kabyereka bisa papa wanjye ye munda byereka bisa njya kabyereka kanwa ewa nabineze zyo ndi nifte aga primus cyangwa sifta kawain Reka ntangire mbashimira cyane mwese abakurikiye BTN TV Rwanda uyu munsi ni umunsi udasanzwe ku banyarwanda mwese aho muri hirya no hino ku isi abadukurikiye muri mu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba n'iburengera bwaryo mwese mbahaye ikaze kandi mbanza no kubifuriza ngo mugire umunsi mwiza wo kwibohora ku nshuro ya 26 uyu munsi Ni ikiganiro gishyashya muri kubibona aho kuri screen zanyu ni Amamara Show Time bya bindi mwe mwarabuze byose ya makuru yose mutajyaga mwumva muri show busy ni hano ni kuri Amamara Show Time hamwe na BTN TV ikiganiro turaje tugaruka ku makuru agiye atandukanye muzajya mugikurikira buri wa gatandatu guhera saa 12 kugeza saa moya z'umugoroba hano kuri BTN TV ngira murabisko hano ni mu rugo rw'imyidagaduro ibyo byo murabimenyereye ko tuba ha ibyiza kandi bigezweho buri munsi rero uyu munsi mbafitiye agashya na agashya ni ibintu bidasanzwe ibintu byitwa ama beef mwe mwarabyibagiwe mwibaza muti saba hanzi bose babaye abamarayika ko basigiye bitonda bitwara neza tugiye kujya tubigarukaho aha niho mugiye kujya mubimenyera muri iki kiganiro Amamara Show Time mukanya ufite uyu mutumirwa uyu munsi uri kwibaza ngo tugiye guhera kuyihe beef tugiye guhera kuri beef yande nande ntujye kure ya TV yawe komeza udukurikire ubundi uraza kumenya uko byifashe mukanya ndagaruka nzanye n'umutumirwa ubundi twimanukire nyine turi gutwika reka tubanze turebe rero akaririmbo gashya ko muhanzi Tom Close akaririmbo gashya yasohoye muri iki cyumweru yise iyo nakunze ubundi ndagaruka nakira umutumirwa ubundi twimanukire Majeshi kali kweli Maka elfu mojana miya tisa tisi Jana warati efu walichitolea Kuyipigani ya inchi na kuyikomboa kabisa Na jiongozi malare tibi jema Majeshi Banza wegere imbere ubundi batwereke kuri kamera neza style umunsi waje watubudiyemo iyo keshi duhera hasi ku nkweto iyo nkweto bayita miki iyo ngeyi iyo bayita sigaho nuko imeze hagakurikiraho ipantaro iyo bayita uvuati iyo shati ni keskiriya hanyuma mumutwe si wowe ntabwo ubibona koko oya nyine ndagira ngo dusobanure ko hari nk'umuntu ubibona ariko ntamenye nyine ntamenye sitire wambaye akabona ari nk'ibintu byicandacanze by'akavu iyi sitire bayita wabagare ndabagiyino papa wanjye wakoze cyane musore bamwita Sky 2 karibu cyane kuri BTN TV Sky 2 wakoze cyane papa ni muri Amamara Show Time ewa na nanjye na mama ndaye wa mucya mama bicya mama do no
Foto muri kuyikora neza. Babita Sky 2. Niyo tukumwe rero uyu munsi muri amamara short time yacu umutumirwa wacu uyu munsi ni Sky 2. Ubundi Sky 2. Tangira utubwire Sky 2 ubundi Sky 2 ni muntu ki? Sky 2 ni muntu ki? Sirika. Sky 2. Umwe mu busirikare. Bibukwa. Ku munsi w'intwari batazwe. Ku munsi w'intwari batazwe. Ariko uyu munsi wamenye. Tugerageze kwihangira imirimo. Isingiye uburyo nihangira imirimo ni muri slang kuko niyo innovation ngira. Hari abantu bankundira slang. Ndakeka atari ukwica ikinyarwanda ahubwo ari uburyo nihangira imirimo ibi bishobora kunyinjiriza in case. Yeah, that's what's up, bro. Kuvuga slang cyangwa kuganira ukoresha imvugo zitumvikana bishobora kwinjiriza mu buhe Man, hari abantu benshi bakakanya babamagara bambwira ati Skype umusirikare walaye. Tubabara uyitubwira ziramuvuga kandi n'injye uzihimbira. Urumva buri wese buri amahanga ikintu bita guhimba umusirikare ni ikintu kigoye. Ubundi umuhanzi nta limit agira. Umuhanzi ahora kura, umuhanzi ahora atekereza. Iyo umuhanzi ntabwo uryama. Urabona nk'aba bantu bakora imivugo bahora bavumbura. Sinzi impamvu umuntu atekereza kuri slang z'umuntu cyangwa se agatekereza ku bintu by'umuntu tu. Haguma numva twagakwiriye gutekereza ese kuki umuntu ibi bintu abikora. Impamvu mbikora nabonye ko bishobora kunyinjiriza. We never know. Kandi n'ubundi dore urabona do ni uko umeze. Umeze neza. Ese ntabwo ubona ko disipurine yanjye niyo mu ndege musiyokore. Walayi ntabwo nakubeshye. Hari abantu batazi kurira umuraperi. Banza dukubitire flow. Flow yanjye. Ku ndirimbo yawe ukunda kurusha izindi. Ni nyinshi cyane nkunda. Imwe muri zo. Horari kenshi. Maisha ni mabaya susicheze na dunia. Life ni hatari muza china ni disi. Buzima ni danje. Binu ni hatari. Mungiri na mungaza nkomya mu nkokora. Umunsi uragafata ejo ukaburara. Inshuti zikakwanga life ikagucanga. Ibibazo biransaza ishenge tumva ngiye kwiruka. Man, basi bifata ubijyane kure cyane. Ubu kugeza ubu sibyo bazi ngaho. Maze kugira indirimbo zigira muri esheshatu papa wanjye. Indirimbo esheshatu. Yaman. Zose zifite amashusho na amajwi n'amashusho zose. Oya. Zifite amashusho ni ebyiri hari izindi zifite video nagiye nkora before the time ariko nyine ntabwo navuga yuko ari ball za danje nyine zagiye zikomagura ariko nyine tu iziri gukora akazi zirahari ni mu bapfumu ntibamugirije induru nizo video mfite ariko jye babwira abajya banasprayinga mana sinjye mbivugisha umunwa koko kandi bikorwa bigomba kwivugira papa wanjye barazi playinga Sky 2 hanyuma yego reka dukubite mu kubita tu nje nsigaye ntwika nizamuki amaju ya muri iyi minsi ntabwo umeranye neza n'umuntu witwa papa cyane
papa cyangwa yanabwo ndibone je ura umpeti nishaka kumuvuga ibintu byinshi kwa kuri ya petit frère je navuze ko ibintu bijyanye n'amagambo nta mwenge ufite kuvuga amagambo. The Choice Live iri gutegura battle yanje nawe izaba next week amagambo azashira ivuga batizaba genera ubwa ati ndu muraperi sibyo ntabwo naje muri game y'amagambo sindi umukomedie sinkina theatre ndu muraperi aho bikizima umugani gye nabwiye Philippe tanamwe ati pita ku bintu bimeze akugira mpanerana amagambo na petit frère waduhamagariye aba DJ bakazana beat mukadukubita iki beat nge n'umuhungu tukemeza wallahi petit frère na nyemeza do nibugeje bicho mwita petit frère ubundi ni petari nyaka ntago ingana kazi nkora ntago tunganya umushahara ntungana ariko sky to after album muziki aherutse ku launching kandi wowe nta album urangije nisenzeka ibyo nibyiwe ntago biri byanjye oya ariko oya ibyo mfite gusa nanone ikintu mu respect ingira petit frère yarakuze niyo mpamvu impamvu musaza ubona banashaka gutekereza byinshi kuri we ni ukubera ko petit frère urumva afite ibyo yakoze wenda ntakoze kabisa much respect to papa cyangwa King Lewis petit frère yarushinze album hari abaraperi bamaze imyaka myinshi hari n'abaririmbyi benshi babikoze batararushinga album gusa si uko benda ari ubushobozi buba bwarabuze cyangwa isi ahubwo gusa buri muhanzi wese agira gahunda ku buryo agenda akora sibyo musaza nanjye mfite gahunda yanjye abama yanjye bahita Kigali yambanye bombo irahari irateguye Kigali yakubanye Kigali yambanye bombo men none se uri kumwe na Kavukire number one banza umpe flow kuri ndirimbo wese Kigali yambanye bombo Kigali yambanye bombo Kigali yambanye bombo nimbuto jemera fata kidori Kigali yambanye bombo Kigali yambanye bombo nimbuto jemera fata kidori papa wanye jeni boy papa Sky 2 yatumwe we musi kuri aba mara short time Sky 2 yola album ya tuzayita itegereze byanjye album ya jumbi yakuri kuba yarasohotse muri uyu mwaka nari nayipangiye ko izasohoka mu kwa munani gutyo mu kwa cyenda ariko covid yaguyemo n'ubisubire wandabaga papa wanjye ikofi yahise ibura musirika wala musirika ari wanjye we ubu ikofi yaravuze ku buryo ejo bundi nerutse kubona bari kuguka wanga kwishyura umumotari Mutari yarashatse kukamenera itamwereka ko ndi umwana w'i Kigali papa ari slang no n'umuziki ni iki kikwinjiriza cyangwa ni iki kiri kuguha umusaruro mwinshi muri iyi minsi byose biranyinjiriza ku kigero kingana none se nimba channel yanjye ya YouTube ya Sky 2 Timote abantu bageraho bakareba tracks zanjye bakazikunda bagakanda sub ahubwo utaranakora subscribe ubwo ntabwo aramenyekana burani cyo njya nkunda kuvuga ngo umuhanzi utazwi i Kigali nta gahunda arajye ni ugutembere ni ukumutembereza ni gutya umuhanzi wese utarakora nta gahunda aragira ni ukumutembereza Go up a guy. Nabakino papuanje. Esenza jemu wapumu. Changwa semuru sengero. Kujira ngongo nanjendewe kao. Jachamo. Ndawabara ngashavura. Wajira ngoni nje vya jenewe. Vya jenewe. Ibyo navuze nibyo nakoze ese nibyo binteri nyatsi mu kazi ndirukanwa aba bosi nitwumvikana na na niyo lelele ya
Musirika. Musirika rero. Daragiye gute. Daragiye mu bapfumu cyangwa wagiye mu rusengero. Musirika. S to the K to the white. Ngura buri kintu kimwe kabanze nyinkubita na kamike gutya kugira ngo kajye kajya no muri mike yanjye neza. Izamuke mo boku derrière. Musa. Ya itrock. Nayikoze ariko akunda usanga umuntu bibazo biba byamusazije ndicara ndatekereza ndavuga why not mbabara why not nshavura busubunda ababishima bose nuko hari cyo bahaye nyagasani ndavuga ati nanjye isaha yanjye nigera bizacamo like ya ntago nigeze njya mu bapfumu nari cende senga ibibazo byanjye mitura nyagasani ndavuga ati mana bro njewe njya mu ngo buriya n'inkoko zijya zishima imana uzitegereze iyi inkoko irimo iratora ibintu tu ugireba inkoko akenshi na kenshi zikunda kurya utuntu two hasi zitoragura hasi zitoragura hasi itoraguye hasi ukuntu igira gukikareba hejuru uzirebye hejuru kintu bivuze ati mana note dukiyandukesheje urukundo rwawe mane na irashima nange rero kuri duke twanje nyagasana ari kuma wallahi pa hitani po kamera nkavuga ati mane shima ibyumve kuyishimi inabyumve man ya ye kubira ibike nyagasana nkorera mane nge ndashima bro kukorega na ruswa mba nahaye nyagasana man nta ruswa nayihaye bro nta ruswa nahaye mana uyu bwawe yaravuze ati musirikare wanje umuhungu wanje nishimira ndakuremeye kandi ari ikintu njye mbwira abantu bagapinga njye mbwira abantu kuyiteka yambwiye yuko ngo uri umukozi wanjye nishimira kandi niwe wagwa ntago uzigera urambarara kandi niwe warambarara uzabyiswa n'amaboko yanjye bro kuko njyewe nizera uwiteka kandi do amfite gutya nsobanura ukuntu uri umukozi w'Imana rero none se nitwahirwa abasenga hirwa abasenga nde Timothy Skaitu ryaje gute? Skaitu papa wanjye anyise Skitu. Kubanze banzi nk'izina rya Skitu. Skitu byaje kurangira mbwira umubyati kuki wanyise Skitu, nsobanura impamvu anyise Skitu ari ukubera yuko hari ibibazo byabaye biri inbox bitari ngombwa ko nkubwira gutyo. Ariko byaje kurangira ntekereje impamvu Skitu ubundi bishatse kuvuga siyo Kitu. Naratekereje ndabaye tubwo nimba ndi si ikintu ubwo dikirere. Kandi ndu umuntu. Narabati ubwo nimba ndu umuntu ndu umuntu ibereye mu kirere. Niyo mpamvu mundi mu kirere bro. Niyo mpamvu uri kubona. Icyo gisobya no rukizi na sky. Yeah, sky 2 bishatse kuvuga ikirere cya kabiri. We have sky 1. I'm number 2 for real. Who? Bamwita S to the Q to the Y to the K to the Y 2. Come the door boss sky 2. Wa mungu wa gahenge kereye mane kenyero. Acomoka kenyero kucitaya kenyero kenyero bazo dusobanure kenyero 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 ni mukavuma musirika mukavuma ya man mukavuma ho bikaba ari mukavuma mukavuma ni hese ni hedikota hedikota eh ni hedikota hedikota papa ago yobyoroshye ya man ya ara abantu bavuga ko aho batangiye kugafata utakikoza maniga yawe sha ibyo bintu rero njyewe nago mbizi nakubwira ibyo ni imiyombo y'amanega abaniga nimba bari bazi skaitu ku muhanda nago nge ngomba gusubira ku muhanda witeka nimba yaracinze irasense ubire ku muhanda kumara iki nge nsigaye ndi umukozi mfite akazi nkora muri company bita Mika Fashion ncuruza costume none baracyakeneye kumbona ndi kuzunguza cyangwa ku muhanda Ubuze wabaye kumuhanda. Nonese nese erice ntago erice ntago tuziranye. Turaziranye. Ariko abatukuriye bose ntago bakuzi. Ya ntago nzinzunguza. Ntago nzinzunguza kumuhanda. Zunguza cyangwa. Nge ndi mu mwanya w'abadukuriye bose. Ya. Nabo ubwo ni babimenye mane. Nge narajunguje bro, narajunguje cyangwa ariko ubu ngumwe nsigende umukozi. Ufite job nkora muri Mika Fashion, ncuruza costume. Igikondo kwa rujugiro ukeneye kwambara neza ajyaza mwambika iveste papa wanjye papa nago nakubesha musirikare wallahi
bamwita Sky 2 S to the K to the Y 2 umuhungu wo kugisi banzu dukubitire kwanza flow man flow ndashaka flow ndashaka flow ndashaka flow utwemeze nujibona wo uparika Nukajira kuyarenze mwijuru harutuyoboye ni ulenz niwe kandi uzi byose kandi rwose arashoboye niyo mpamvu nanjye nitwa hahirwa basenga kandi nanjye ndamukunda nawe rwose arankunda Uwiteka ndamukunda kandi nawe arankunda Birenze uko cyewe mbitekereza iyo mubonye numva nanjye rwose binandenze rwose nje mubona mu nzozi ndamutekereza kikarenga n'umufono rwose iyo mbona byantenze nibyo bituma nanjye rwose ngomba guhiga ipinda rwose kumuhanda nkacakaza nkababazwa nkabababazwa go nkihanganira ibingerakeza niyo mpamvu nanjye nkunda guca bugufi nkiringira imana Abazi nubwo baneka umunwa koranza bakomagura kire ngumufanasha Holari Gangshi ni amamara showtime amamara showtime kuri BTN TV uri kumwe n'icyamamare musirikare wanje ya ari arabantu bari kutwohereza ubutumwa bigiye butandukanye nabyo ni ibibazo tugomba kubaza ko nabakunzi bawe abatukurikiye muri aka kanya bavuze ati Sky tu kuvuga imana cyane usengera hehe ubundi Njewe ndumadevantiste umunsi ni kwisabato niyo mpamvu buri amahirwe ngize ari ukuba wantumiye isabato irangiye ubwaba ari imbere y'isabato ntabwo before isabato ntabwo wambona nkunda biterwa na diri yariyo ariko nyine nkunda kuba isabato ndumadevantiste ya ndasosa waranabatijwe cyangwa nuko wavutse usanga ari hoho mu basengera Musa narabatijwe nyamavu nitwerwa abasenga nabatijwe ibintu by'abadivantiste ya ari umuntu ubundi uri ku gisozi aratubajije ngo Sky 2 anywa itabi shawapi kabisa ni ikihe gisindisha anywa Ntabwo njye nakirarira sinjya nkunda guheza njyewe rwose ejo n'ejo bundi atazagira n'umuntu mbona ndi kwinyinyirira njyewe akabyeni ku nkuru bindi yanjye walayi ngira ngo ni yanjye nkunda uri kwinyinyirira bro njyewe rwose ndi umudivantiste ariko nkunda akabyeri kabisa papa wanjye njyewe nkunda byeri kabisa njyewe akabyeri ndakanywa ewa nabinezeze yo nifite agaprimusi cyangwa se mfite akawayini Nyamana ubu meze neza aho ngaho bafunze mo pokuderie ya nawe nibi dukurikiye ufite icyo ushaka kubwira Sky 2 ushobora kujya kuri Instagram cyangwa Facebook ya BTN kuri Instagram ni BTN TV 250 cyangwa ukaba washaka Iva Eritier naho ukanyoherereza ikibazo wumva ushaka kubaza Sky 2 cyangwa ukadukurikira ushobora no kudukurikira kuri Facebook wanditse BTN TV Rwanda ubundi ugashyiraho comment yawe cyangwa ikibazo ushaka kubaza Sky 2 hano hari umuntu uherereye Kacyiru aravuze ngo Sky 2 dusubiriremo cyangwa ya dusubiriremo urugendo rwawe muri muzika n'imyaka itatu ishize kurebere meze mu myaka itatu ishize ubundi ku bantu batazi impano zanjye ngiye mfite impano nyinshi bro ya ngiye ubundi before yo gukora music sera nari umubyinnyi nakundaga kubyina haha uranyibukije mu kanya baradushyiramo n'akantu ya nabyinaga nakundaga kubyina ngiye kera nari umubyinnyi nabyinaga mu nabyinnyi mu maclub menshi hano Kigali nabyinnye mu ma competition menshi atandukanye iza street ball ya ndi gukatera nigeze kubyina muri expo njya kumenya yuko ibintu bizavamo gusa ntabwo nari mbizi uretse uwiteka ubu nicyo nigeze kubyina muri expo mani mani bamimba ka radio rero nicyo gihe bamimba ku radio mani bamimba ka radio nutuye kuteri ewa nubwo munsi naciye muri wudu zanjye walayi papa walayi naciye muri wudu zanjye natwitse noneho nambaye umupira wa MTN ubwo nawe nyine umupeti ariko MTN yajyaga ikunda kujya ahantu gutwika yonyine ewa nubwo nanjye nakundaga ahantu MTN
nanjye nkagigira yo kabisa nkavuga atahantu ndajya yo nkamenagura garagaza yo abantu bwico je nahita ngenda ukanshira mu beat nkahita mbyina direct chap chap ni tonze nkahita wasinye manuka kumanuka nibyo abananiwe itanzamuka mu kirere ubwo ico je nazamuka ga stage bagiye kubita mu kirimbo bitaga ngo girina mafro girina mafro girina mafro girina mafro cha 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 atwereka ubwo Mama la showtime, you know what I'm talking about. Hola, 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 the gang, she is to the K to the white too. Kumuhungu wa kujisi. Kutambaje ariko kujisari, oh man. Hey. Kujisi ni kujisozi man. Shout out to all my nigga yo kujisi ama ji anje yo mubiryogo abani gabanje bigikondo ama nigga yo sakunda sky 2 respect us all for respect to my nigga stay shout out to Alaya respect to BTN w'icyumweru gitaha ubundi twatwabazanye undi mutumirwa nawe tugende tuganira ku bintu bigiye bitandukanye muri showbiz cyangwa muri kariyeri ya muzika. Twe tu nuko tubasezera nuko nguko ni gutya